Hello, ndabasuje cyane, nizere ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze neza. N'abatameze neza namwe kandi mwihangane, ndabihanganishije cyane mukomere. Murakaze abantu bageze hano bwa mbere, murakaza neza murisanga, kandi n'abahasanzwe namwe mwagarutse, mbahaye ikaze, ndabashimira cyane ko mudahwema kubana natwe. Nk'uko bisanzwe, nitwa Nyampinga Immaculée, abandi umuforomokazi. Ku muntu utarakora subscribe, namusaba kubanza kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Muranyihanganira, mfite aka gripe, murihanganira ijwi ryanjye ritameze neza. Umunsi tugiye kuganira ku byo kurya umuntu akwiye kwirinda igihe yonsa, cyangwa se ibyo kurya ukwiye gufata wabanje kubigiraho amakenga mu gihe wonsa. Tugiye kubirebera hamwe, turarebera hamwe impamvu zabyo, impamvu umuntu agomba kubyirinda, ndetse n'inshuro n'igihe umuntu agomba kubyirindamo, kugira ngo turusheho kugira ubuzima bwiza, kandi abana twonsa bagira ubuzima bwiza buzira umuze, ndetse tubahe intungamubiri zikwiriye mu gihe tubonsa. Tubarinde kuba bagira ibibazo kandi babikuye mu mashereka yacu. Mbere y'uko mbabwira ibitemewe, reka mbanze mbabwira aka kantu gatoya. Wenda hasanga hari abantu batabizi, ariko amashereka y'umwana cyangwa se amashereka umwana yonka aba yavuye mu byo twariye. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose wariye umubiri ugifataho ugakora amashereka. Umubiri ubanza gukuramo intungamubiri wowe ukeneye, warangiza ugakoramo n'amashereka. Amashereka rero ntabwo ari ikintu wakwita manu, ahubwo ava mu byo umubyeyi yariye. Bityo rero ibyo uriye ni byo umwana yonka, hanyuma ibyo uriye bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umwana, kubera ko nawe ubwo nibyo aba yariye. Hanyuma rero ibintu bibujijwe ku mubyeyi yonsa, cyangwa se ibintu umuntu akwiye kwirinda igihe yonsa, harimo ibijyanye n'imikorere y'umubiri w'umwana. Tuvuga ko ari bibi muri rusange, ahubwo bitewe n'amezi umwana afite cyangwa se n'ikigero umwana agezemo, umuntu aba agomba kureka kubifata cyangwa se akabifata ku rugero rutoya. Ibintu bya mbere ugomba kwirinda igihe wonsa ni ibyo kurya byongera ibyago byo kuribwa mu nda ku mwana. Ni ukuvuga ngo uko tubizi amara y'umwana aba atari yagira maturite cyangwa se ataragera ku rwego rushyitse rwo kugogora ibyo kurya, ni nayo mpamvu umwana utarageza ku mezi atandatu atungwa n'amashereka gusa. Hari ibyo kurya rero byongera kubabara mu nda, cyangwa se bishobora gutuma umwana ababara mu nda kubera ko igogorwa ry'ayo mashereka ryagoranye, cyangwa se bikaba byatuma nyine amara ye aba akoresha imbaraga nyinshi cyangwa se akoresha ubushobozi bwinshi kugira ngo abigogore, bityo bikaba byakongera ibyago byo kuribwa mu nda ku mwana w'uruhinja. Aha ngaha ni ku mwana utaratangira gufata imfashabere. Ibyo byo kurya harimo, twavugamo brokoli cyangwa amashu, cyane cyane ari amashu umuntu arya indabo, shufureri cyangwa brokoli, n'amashu muri rusange. Igihe ufite umwana uribwa mu nda ugomba kuyagabanya. Hakabamo ibitunguru n'ibindi bintu bifitanye isano n'ibitunguru, harimo ubwo nka tungurusumu, ibitunguru nyine, ndetse n'ibindi. Hari ibitunguru by'amasalade na bya bitunguru turya mu biryo. Umubyeyi ufite umwana utarafata imfashabere bishobora gutuma aribwa mu nda, ndetse hakiyongeraho na shokora ndetse n'ibikomoka ku mata, cyane cyane amata y'ikivuguto. Aya ibingibi byongera acidite, niba nabyita acidite, biba bifite urugero rwa acidite iri hejuru ku buryo igogora ryabyo ryongera ububabare cyangwa se ritera ububabare mu mara y'umwana. Na wa muntu ufite umwana uribwa mu nda, ufite icyo mu nda, ibi byo kurya urebe niba utabirya cyane cyangwa se utabirya ku bwinshi ubigabanye. Inama ugirwa, niba ugiye no kunywa amata wayashyira mu gikoma cyangwa ukayanywa ari icyayi, ariko ntuyanywe direct kubera ko yongera
iki kibazo cyo kuribwa mu nda. Ariko hari igihe ushobora kugira umwana ubitorera, wenda we ntaribwe mu nda, uzabanza ubigenzure, nusanga aribwa mu nda cyangwa se afite icyo mu nda, wafataga bino byo kurya ubigabanye. Hanyuma hari n'ibyo kurya byongera gaze nyinshi mu mara y'umwana. Muzabyumva ko abana bagira gaze mu mara, ni nayo mpamvu ubona bakunda kugira ibintu by'imisuzi byinshi, kubera ko bagira gaze mu nda. Iyi gaze iba yaturutse ku buryo bonkamo umwana yonka, ariko ishobora no guturuka ku byo nyina yariye, ibyari bigize amashereka umwana yonse. Ibyo kurya rero byongera gaze mu nda y'umwana cyangwa se mu mara y'umwana, harimo tungurusumu n'ibitunguru muri rusange, harimo poivro n'urusenda, kandi bifitanye isano n'urusenda, hakabamo n'ibishyimbo. Ibishyimbo nabyo byongera gaze mu nda, nta nubwo byongera gaze mu nda y'umwana gusa, bishobora no kongera gaze mu nda y'umubyeyi, handi uzajya wumva inda yawe yuzuriranye, ibyimbye, cyangwa se ukumva nyine harimo uri gusohora ibintu by'icyuka, rimwe na rimwe ushobora guturira umwuka ugaca mu gifu ukazamuka, cyangwa se ukanagira ibintu by'imisuzi byinshi. Hanyuma rero ku mwana w'uruhinja bishobora kumwongerera nyine iyo gaze, kandi nababwiye ko gaze, iyo umwana afite gaze nyinshi mu mara ashobora kuribwa amara, kubera ko amara ye aba atari yagera nyine ku rugero rwo guhangana n'icyo kibazo. Niyo mpamvu rero ugomba kubigabanya cyangwa se ukabireka ubishoboye, ariko utabishoboye wabifata ku rugero rutoya. Nk'ibishyimbo wabigabanya ukabirya mu mboga kugira ngo ufate bikeya, ufate urugero rutoya. Ariko hari abantu usanga bakunda ibishyimbo, wenda bakarya nk'ibintu bigeretse, noneho ugasanga yafashe ingano nini cyane y'ibishyimbo, bigatuma umwana we agira amagazi menshi mu nda. Kuri ba bana bafite icyo mu nda, niba umwana wawe afite icyo mu nda ukabona ko cyamuzahaje, ibishyimbo wawe ubiretse, cyangwa se n'igihe wabiriye ubona nta utabasha kubireka, wajya ubitonora ukabikuraho igishishwa cy'inyuma ukabirya ari igihembe. Muri make ukarya wa muhore w'ibishyimbo, nibwo bidatera gaze mu mara ngo bibe byatera umwana kuribwa mu nda cyangwa se n'ibyo mu nda. Hanyuma n'ibijyanye n'ibitunguru cyangwa se tungurusumu, niba uzikoresha cyangwa se ubikoresha nk'ibirungo mu biryo byawe cyangwa se mu biryo by'umubyeyi wonsa, mugomba gushyiramo bikeya. Bibaye byiza mwabireka, ariko wumva utabishobora kubireka wakoresha bikeya. Hahandi wa muntu ukunda kurya salade y'ibitunguru cyangwa se akarya tungurusumu nyinshi, igihe wonsa wakagombye kubigabanya, kubera ko byongera gaze nyinshi mu gifu, mu mara y'umwana, bikaba byanamutera kuribwa mu nda, bikamutera n'icyo mu nda. Hanyuma ibindi byo kurya uba ugomba kwirinda cyangwa se ukabigira atansiyo, ni ibyo kurya bitera umwana allergie. Ubundi allergie ntabwo umuntu agira ukuntu ayisobanura ngo uvuge ngo iterwa n'iki. Allergie ni response cyangwa se ni uburyo umubiri witwara igihe wakiriye ikintu runaka. Hari igihe rero ikintu kiba kitagutera allergie ariko umwana wawe kimutera allergie. Hari n'abana ujya ubona bahora bafite ibintu ku ruhu, barasheshe ibiheri ku ruhu, cyangwa se uruhu rwabo rwarajeho ibiheri byimbye bikazamo amazi cyangwa se bikazamo amashyira, bagatekereza ko ari ubundi burwayi kandi biri guturuka ku mashereka bonka. Rero ibintu bishobora gutera umwana allergie, ntabwo wavuga liste yabyo ngo uyirangize, kubera ko hari n'igihe umwana agira allergie y'ikintu kitari gikwiye gutera allergie muri rusange, cyangwa se ukaba utanamenya ko cyamutera allergie. Hahangiye kukubwira urutonde rw'ibikunda gutera abana allergie, abana benshi bakunda guhuriraho, ariko nubona umwana afite allergie uzanarebe niba hatari n'ibindi wenda wakongeramo. Ibyo rero kugira ngo ubimenye ubundi ni ukujya kwa muganga bakagufasha kumenya ikintu gitera umwana wawe allergie. Aha rero ngiye kukubwira ibyo kurya bikunze guhurirwaho n'abana benshi, bikunze gutera abana benshi allergie. Aho ngaho rero twavugamo amata y'inka, amagi, ibikomoka ku matungo muri rusange,
nubirya ukabona umwana wagira allergie uzabihagarike urebe uko ariyajisa umwana afite allergie yarazanye bishyute ku mubiri cyangwa se ibibyimba ku mubiri ugahagarika ibyo kurya bikomoka ku matungo kuko nibyo bikunda gutera allergie ukamara iminsi irindwi ukabona birakize uzamenye ko ari byo kurya byabiteraga ariko numara iminsi indwara bihagaritse ukabona ntabwo bikize uzamenye ko allergie iri guturuka ahandi ariko akenshi byo kurya bikunze gutera allergie abana n'ibikomoka ku matungo kuba umwana yagira allergie ku kintu ntabwo bivuze ko icyo kintu ari kibi ahubwo bivuze ko umubiri we nyine utagisupport udashaka kugifata ntabwo bivuze ko nusanga hari undi ugifata uzavuga uti byagenze bite ahubwo nuko umwana wawe nyine niba bimutera allergie ugomba kubihagarika ikindi kintu ugomba kwirinda igihe wonsa icyo ndakivuga nkaho utagomba no kugifata ntugomba no kugitekereza ni cafeine ibintu byose birimo cafeine ntabwo byemewe ku mubyeyi wonsa impamvu nuko cafeine ibuza ikora ku bwonko bw'umwana ikaba ishobora kumubuza gusinzira hari abantu usanga afite umwana utajya usinzira akenshi abiterwa n'ibyo mama we aba yanyweye cyangwa se aba yariye igihe wonsa kubera ko cafeine itana contribute cyane mu mikurire y'umwana cyangwa se mu mirire ntabwo ifite igira umusanzu munini mu mirire y'umuntu muri rusange rero ikawa n'ibindi bintu byose birimo cafeine hari imitobe yo kunywa ibirimo cafeine nk'ama energy drink hari icyayi kibamo cafeine nka green tea ku mubyeyi wosa cyane cyane umwana utarageza ku mezi atandatu kubera ko we aba afata ingano nini cyane y'amashereka nagukwiye kumufatiraho cafeine hanyuma ari n'abantu usanga barabaye addicted kuri cafeine bakaba badashobora gusinzira batayinyweye cyangwa se batiriza umunsi batayinyweye hari n'abantu baba bumva ngo nintanywa cafe sindi bubashe gukora akazi sindi bubashe kwikonsantra abo ni ba bantu bagize addiction cyangwa se bakoronijwe cyangwa babaswe na cafeine tuzanabaganiraho nabo tubabwire uburyo mwagenda mubireka ariko kuri iyi nshuro niba wonsa ntabwo ugomba kuyifata niba rero no kuyifata byanze nyine wumva udashobora kuyireka ntabwo ugomba kurenza miligarama 12 mu byo kunywa byawe mu masaha 24 sinzi ukuntu uzabipima ariko ntabwo ugomba kurenza miligarama 12 ku munsi hanyuma rero niba uzirengeje bishobora gutera ikibazo ku bwonko bw'umwana bigatuma atabasha gusinzira neza cyangwa se bikazamubangamira mu gusinzira kandi nababwiye ko umwana akura iyo asinziriye ntabwo umwana udasinzira akura neza cyane cyane ubwonko bwe buba bushobora kugwingira rero umwana aba agomba gusinzira ugomba rero kwirinda kunywa cyangwa se kurya ibintu bishobora gutuma adasinzira neza ikindi kintu ugomba kwirinda igihe wosa ni ikintu gitera umwana igwingira ry'ubwonko bwe kidindiza imikurire y'ubwonko bwe ni inzoga cyangwa se alcohol muri rusange ntabwo zemewe ku mubyeyi wonsa hari abantu bazi ko iyo yanyweye inzoga ngo umwana ngo ataribwa mu nda atagira ibyo mu nda umubyeyi ngo atagira ibyababyi hari n'abantu ngo bazihemba ababyeyi igihe babyaye mbese inzoga ikaba igihembo cy'umubyeyi biriya bintu ntabwo ari byo ntabwo inzoga alcohol ifasha umubyeyi cyangwa se ifasha umwana kugira ngo agire ubuzima bwiza ahubwo iramwica imwangiriza ubwonko ku buryo ushobora kuba wari wabyaye umwana muzima wari witeguye kureba umwana muzima uzagirira akamaro wowe muri rusange umuryango wowe by'umwihariko umuryango muri rusange ariko inzoga zikazabuza ubwonko bwe gukura akazajya akura mu gihagararo ariko ubwonko uri gusigara inzoga rero ntabwo zemewe ku mubyeyi wonsa hari mifu zivuga yuko iyo umubyeyi yanyweye inzoga cyane cyane biya cyangwa se byeri aribwo ngo ahembera akazana amashereka biriya bintu ntabwo ari byo dore nkubwire ukuntu bigenda kugira ngo ariya mashereka aze bitewe n'inzoga kuvuga ngo iyo unyweye inzoga ntabwo igifu cyawe kizigogora
zihita zihuta zikajya mu mara. Amara nayo ntago zigogora, zihita zihuta zikajya mu mwijima. Iyo zigeze mu mwijima zihita zijya mu maraso. Hanyuma iyo zigeze mu maraso, amaraso y'umuntu buriya arihuta, aratembera cyane, agahita agera ahantu hose ashobora kugera. Zihita rero zigera mu bwonko, zigakora ku gice cya memoire y'umuntu ndetse n'igice cya stabilité. Niyo mpamvu uzabona umuntu wasinze akenshi ntago aba yibuka neza ibintu, kandi ntago aba afite stabilité corporelle cyangwa se impagarike z'umubiri. Bigatuma rero umubyeyi kwa kundi inzoga zihuse mu maraso, ni nako zihita zijya mu mabere. Buriya zijya mu mabere uko wakazinyweye, nkuko wazinyweye niko zigeramo. Volute winjije mu mubiri niigera mu mabere. Iyo rero zigeze mu mabere zihita uhita ugira ngo mabere arimo amashereka, kumba barimo inzoga, umwana akazonka hanyuma agasinzira. Bya bindi bavuga rero ngo inzoga zivura ibyo mu nda ziba zakoze iki? Umwana aba yasinze agasinzira, hanyuma yasinzira ntiyumva ububabare, ukagira ngo zamuvuye icyo mu nda. Ahubwo ntabwo zamuvuye, ahubwo bamusindishije. Biriya rero bidindiza imikorere y'umwana, imikurire y'umwana, cyane cyane cya gice nyine nakubwiye cya memoire cy'ubwonko, hanyuma bikanadindiza igice cya stabilité y'umubiri, ku buryo umwana ashobora gukura ariko nta kintu yibuka, ntazabashe gufata mu mutwe cyangwa ntazabashe kujya yibuka ibintu bimwe na bimwe, bityo no mu ishuri akazaba umuswa, akazananirwa gufata mu mutwe ibyo yiga, bigatuma aba umuswa mu ishuri. Ukazajya uhora utekereza ko ari ikibazo cy'imyigire, kandi ari ikibazo cy'uko wamunywereye inzoga igihe wamwansaga. Rero ntabwo inzoga ari nziza ku mubyeyi wabyaye, nta nubwo ari nziza ku mubyeyi wonsa muri rusange. Umwana uko yaba angana kose ntabwo agomba kunywa inzoga. Ni nayo mpamvu utagomba nawe kunywa inzoga igihe wonsa, kugeza byibuze ucukije ukabona kongera kuzinywa. Twaranazivuze inzoga no ku mwana uri mu nda, zimutera ibibazo. Niyo yacutse, niyo yavutse, zikomeza kumutera ibibazo. Hanyuma rero ntabwo mugomba kuzinywa igihe mwonsa, zajya mutekereza ko nazibahushije zitera ibibazo abana mwonsa, kandi turashaka ko abana bacu bakura mu bwenge, bagakura no mu gihagararo. Urumva ari ibi navuze ku bintu bitemewe cyangwa se bigomba kwirindwa ku mubyeyi wonsa. Uramutse wumva utanyuzwe cyangwa ufite igitekerezo ushaka kuduha nawe, cyangwa inyunganizi cyangwa se ikintu wifuza kuvuga kuri iki kiganiro, watwandikira muri comment zanyu ni ingenzi cyane. Ariko ufite n'ikibazo cy'umwihariko, wanyandikira kuri WhatsApp namba yanjye 0788 78 95 44. Iyi ni nimero ya WhatsApp, ntabwo ari nimero yo guhamagara. Hanyuma ukoreshe ya kuri iki kiganiro kigere kure, kandi ukore na subscribe niba utarayikora, ukore na like. Ndabashimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.